Noneho uru ruzinga igihe rwahereye kumva ko rwiyemeje, uwo munsi arabyuka ntayo ngeze ku muryango, ngomba gukomanga akaza agakingura. We! Basha! Nukumereza amafaranga yanjye none uyu munsi ntaho ujya, ntaho ujya. Utamaye amafaranga yanjye, byuka! Ikigori cyiza cy'ikomanga amafaranga yanjye. Amafaranga ari kumva bazana wambwa. 50,000 byose nakugurije, nishimye nawe wishimye, ngayampereza. Asuba amafaranga 500 wangurije umusibo w'ejo. Ni yayi 50,000. Amafaranga 500. Amaze imyaka ingahe? Amaze imyaka iminsi ibiri yonyine iciyeho ni 500,000 baza, kandi ari amafaranga 500 yonyine. Ariko mu nyumvire imyaka ibiri inyuzeho utamezi 50,000 byanjye naguhaye, ntabwo ugomba kuyampa. Imyaka ibiri kurabeshya wambwa. Muri iyo myaka ibiri ntabwo waba warabonyemo ibyo urya mbere yo kujya uzinyishyuza. Ngaho mpereza amafaranga yanjye. Amafaranga yawe byara amafaranga uri niyo ya n'abanyakuri makanze nyakuzanira se. Genda uyazane nye. Ndaje yazane. Gira vavuze unyishyure. Kandi nyaguhereza bangu amagambo wambwa. Tebuka. 50,000 byanjye. Kandi nyaguhereza wambwa. Amenye rero gambira. Because we have this. Kare kose yuza neza ntagiye kugutwara. Rero ubuse naje ijisho ryanjye rimeze gute? Nyine ugomba guhaguruka nkakongera nanone. Wanjye nahembwa kambe kugenda tubisubiremo buretse.